Hello, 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 bakunzi ba Desani Rwanda. Amazina yanjye ni Maurice Nshuti cyangwa se Inganzo TNB. Hanyuma rero, bakunzi bacu, hari indirimbo aka kanya, ubu aka kanya tuvugana ndi guhimba. Mumfashe mwumve niba byaryoha, niba biryoshye mumbwire nkomeze, niba bitaryoshye mumbwire nyireke. Reka nze mbumvishe. Uramenye, uramenye, ugende gakeya, umwana wanjye, utabona ishita mugatana uwo wambaye. Urumve, uramenye, iby'iki gihe biraguruka, kugurukana nabyo simbishoboye. Dore ubu njyewe ndi mu zabukuru. Mwana wanjye rero, itonde, icare wumve, unega amatwi, ndakugira inama izagufasha, ni iya kigabo, izakubera inkoni ye. Iyi ni impamba nzaniye basore n'abakobwa mukiri batoya. Iby'iki gihe ni birebire ye, hari ukubyishi kugamera nka wa muserebanya wahiriye mu nzu. Uramenye, uramenye, ugende gakeya, uramenye udasitara ye.